Yoba akeneye Umwana. Umwana Cyangwa akeneye umugabo. umureberera. Urumva ntawe ndabona. Nuko wenda benshi bagiye bapfakarira haruguru, wenda twebwe turi epfo ino kuri za kaburimbo. Oya, kibara kumva ntiyabura ukumva. Sawa, nibanyumve. Araguhamagara. Nibanyumve, nihagira unyumva n'undi Munyamurenge uwo ari we wese, nihagira unyumva akabiganiriza umugore wanje, umugore wanje akamubwira ngo: "Sawa, je nguhaye umugabo wanje, azagenda kubyarira abana batatu, namara akupa amazi n'amashanyarazi." Oya. Oya, yega. Uwakeneye Noneho abana afite ubushobozi. Iwe uwo muntu iwe afite Abana ubushobozi. batatu, namara agenda birereye. Kuko jewe muri jewe mfite abana batazoshira, nzorinda nsazana nabo nkagenda bakampamba. None ico gihe cyo guhambanwa abana kandi hari aba bakeneye imusozi? Oya, please, nimureke gukata ikiganiro homara kugira ngo kije he. Nimba mfite abana aho nimepewa bure. Kwa neema. Lazima nitowe na mimi kwa bure. Okay. Urumva? Muri make tugarutse. Reka mbonereho n'iki kintu, hari abantu benshi batagize amahirwe yo kubona abana. Urumva, barashatse ntibabone abana. Bibaho ibyo byose. Bakaja kwa muganga, bagasanga wenda bafite ikibazo cy'uko wenda Hari ikibazo c'uburwayi. Ari ikibazo cy'uburwayi, intanga zabo wenda ntizikora. Abo ni abagabo. Urumva, abo ni abagabo. Urumva, ubu ngubu basigaye bavuga ngo hariho abantu barimo kuja kugurisha Intanga. Intanga kwa muganga. Urumva, jewe boy ndi hano nditanze, jewe sinzozigurisha. Fundraising. Sinzozigurisha, ni ukuri. Niba abantu bazatanga amaraso kugira ngo abandi babeho, urumva, bakayatanga for free, jewe ndabyemeye. Bazoza bafate nimero zanje. Zemo na title y'ikiganiro: Ebo yatanze intanga. Ndazitanze kandi bose babireba, sizozigurisha. Umuntu uzaba ufite ubwo bukene akamenya yuko icyo kibazo gihari, azompamagare inbox, anyandikira, avuge ngo: "Icyo kibazo wavuze twebwe turagifite Uwo ni umugabo mu muryango wacu." uzoguhamagara. Urumva, azovuge nimba akeneye iz'abana bangahe. Tiza. Sizomutiza, nzomugabira.